ukomeye. Buriya akubwiye ibibazo bye wakumirwa. Hari abantu benshi bagiye batandukanye nk'ubu ngubu, nk'abantu twita abantu b'abaherwe, b'abakire. Ngira ngo ku makuru biri gucaho cyane, aho ngo hari amakamyo menshi cyane y'abaherwe bari barapakiye ibintu by'imiceri, barangije bakora ibintu by'amanyanga bya fraude n'ibiki, ngo baragenda umuceri barawutura, bamaze kuwutubura ubundi ngo bawambutsa umupaka. Abo nabo barababaye, kuko hari umugabo umwe wari uri kurira, urimo amarira yamurenze, aravuga ati: "Amarira yanjye," ati, "muri kubona uko bihagaze ubu ngubu," ati, "iriya ni imyenda, ni amadeni ya banki, ubu ngubu bagiye kudutereza cyamunara," ati, "ubu ngubu turabaho gute? Abana bacu bazabaho gute? Amazu barayadusohoramo, imodoka aho ziparitse twishyura amadolari ngo 200 ya buri munsi," ati, "urumva ni iminsi 10 ni Amafaranga ni aya banka, ko njye ndabyumva aho bigana, kuko nta muntu ufite uzabirya w'inkoko, ntawe ntiwabirya iby'inkoko. So far today, izi kamyo twakodesheje ziraduca amadolari 200 ku